Iyo washakaga rero kwirukana umwanzi cyangwa se kwirukana umurozi, byabaga ari ibintu byoroshye cyane rero, uburyo wabashaga kwirukana umwanzi, kwirukana umurozi wakujengereje, waragendaga ugashaka amazi yo mu kiyaga, amazi yo mu Kivu, amashyuza, cyangwa se ukagenda ukazana amazi yaraye mu nzu. Iyo washakaga uyu mwanzi kugira ngo umugenderere kandi noneho ukoreshe imiti igiye itandukanye. Hari imiti rero wavangaga n'amazi, habaga harimo uruburamajyo, hakaba harimo umwange, agasamunyiga, harimo urumafu, harimo ibyatsi byo mu nzu bataye, harimo ibyatsi byo ku cyare cya sarumfuna, harimo itaka ryo mu irimbi, harimo umwamuruzo, harimo umukubagwa, harimo umushengeshe. Rero byabaga byoroshye cyane kugira ngo ubone uburyo wirukana uyu umurozi, uburyo wirukana uyu mwanzi wawe wabaga warakujengereje aho ngaho ku gasozi, kuko ibi biti byasabaga kubigenderera kandi ukagenda ukabikoraho imigenzo n'imiziririzo. Ubundi hari ukuntu iyo umuntu agiye guhamura nk'igiti, akenshi na kenshi bamwe bitwazaga nk'amafaranga bakagenda bakayazirika ku giti, bakavuga ati wa giti we ndaguhaye, ndakuguze, ngwino ujye kunkorera akazi. Abandi nanone bakundaga gufata nk'inkoko bakagenda bakayibagira ku giti, bakavuga ati wa giti we nkumeneye amaraso, ngwino nawe ugende umenera andi. Abandi bafataga ihene cyangwa se inka bakagenda bakayibagira ku giti, bagakora imigenzo n'imiziririzo. Rero iyi miti akenshi na kenshi bakundaga kuyikoresha nko mu rukerera rwa mu gitondo, hagati ya saa kumi, hagati ya saa kumi n'igice, saa kumi n'imwe, ariko mu bintu bijyanye n'imigenzo n'imiziririzo, ubundi byabaga byoroshye cyane mu gukora imigenzo, kuko bigira itariki bikorerwaho kandi bikagira n'isaha, ntabwo imigenzo ari ugupfa kuyikora isaha yose wiboneye. Uyu musaza rero we anabigufashamo, bamwita Muzehe Rwakagango, we ni umuganga uvura indwara nyinshi zananiranye, harimo iz'amarozi, harimo indwara z'umubiri zitandukanye, kuko azwiho kuvura pararize, azwiho kuvura diyabete, kanseri, azwiho kuvura indwara ziba zarananiye abaganga, kandi azivura akoresheje imiti gakondo. Rero ushaka kugira ngo umuzehe agufashe, aguhe umuti kandi noneho mu bijyanye n'akazi n'imikorere abashe kubigufashamo, hari nimero rero wamuhamagaraho akaba yabigufashamo, akaba yaguha umuti, akazi, imikorere, bizinesi yawe ikongera igatera imbere. Wamuhamagara rero kuri izi nimero, hari nimero zitandukanye wamushakaho, hari benshi cyane baba bashaka umuti w'urubyaro, umuti w'ubucuruzi, umuti w'amavangingo cyangwa se umuti w'urukundo, kuko uyu muzehe azwiho gufata amafoto abiri y'umukunzi, y'abantu babiri bakundana baratandukanye, ayo mafoto abiri akayahuza, ba bantu babiri bakongera bagasubirana. Azwiho gutanga umuti w'uruhereko, azwiho gutangaho umuti ugarura ibyibwe, azwiho gutangaho imiti ya kinyarwanda kandi igahita iguha umusaruro mu buryo bwihuse. Rero ku bantu rero bafite ibibazo, abantu baroze, abantu bafite ibibazo mu miryango, baterwa n'imyuka mibi, baterwa na za nyabingi, baterwa na za karande, uyu muzehe arabigukorera ako kanya, ikibazo kikaba kirakemutse. Ari benshi cyane bifuza ngo umuzehe akorera hehe, akorera hano ku Gisozi, muri santere bita Ngaruyinka, niho akunda kuba ari. Rero azwiho gutanga imiti ku bantu bashaka kureka itabi n'inzoga, abaha umuti bakabihurwa, abantu bikinishije bashaka kubihurwa, abaha umuti bakabihurwa, aguha n'umuti ku bantu
batandukanye bagasubirana, ku kazi barakwirukanye, aguha umuti ugasubira mu kazi, aguha umuti akazi n'imikorere bikongera bikagenda neza. Uyu musaza rero azwiho kunga, azwiho kugangahura, azwiho gutsirika, gutanga imikagiro, agira imiti myinshi igiye itandukanye. Niba hari ikibazo ufite rero ushaka kugana muzehe kugira ngo agufashe, waba urwaye, waba ufite ikibazo cyananiranye, ese ukeneye umuti w'ubucuruzi kugira ngo abakiriya biyongere babe benshi, umuti w'akazi mu mikorere, umuti w'ubucuruzi, umuti w'urukundo, niba fiyanse wawe yarakwanze agahita akugarukira, uyu musaza arabigukorera. Hari imiti ajya agira avanga mu mazi yaraye mu nzu cyangwa se ku mazi y'amashyuza cyangwa se y'ikiyaga. Ubundi amazi iyo yaraye mu nzu aba yitwa ikinani, kuko amazi yaraye mu nzu atandukanye n'amazi bavomeyeho ako kanya. Amazi yaraye mu nzu rero atandukanye n'amazi bavomeyeho ako kanya. Muzehe Rwakagango rero abigufashamo, hari nimero akoresha, hari nimero wamushakaho agahita agufashamo, harimo nimero ya 0728033348, harimo 0728033348, cyangwa se ukamuhamagara kuri 0739811848, 0739811848, cyangwa se iyi MTN ya 0790557631. Iyi nimero ya 0790557631, 0790557631. Okay. Niba hari ibindi bibazo waduhamagara kuri iyi nimero ya 0790557631. Muzehe aragufasha, aguha umuti ku bijyanye n'akazi, imikorere, ku bijyanye n'abantu bashaka bashaka gushikisha, bashaka kuraguza, ushaka gushikisha umurozi, ushaka gushikisha umujura, ushaka kumenya ahazaza hawe, kuko muzehe amenya ahazaza, ibyahise n'ibizaza. Muzehe arakuragurira akamenya n'ibintu bigiye kukubaho. Ni umuraguzi ukomeye cyane kandi aragufasha bikagenda neza. Wamuhamagara yaba ari serivisi ushaka gukoresha cyangwa se hari nk'umuti runaka ushaka, wamuvugisha muzehe akabigufashamo, akaguha umuti kandi ikibazo cyawe wifuza kigahita gikemuka ako kanya, kuko agira imiti igiye itandukanye ivura n'uburwayi butandukanye. Muhamagara bigufashemo, ikibazo cyawe gihita gikemuka ako kanya, kandi afite imiti myinshi cyane yagiye akura hanze iri buhite igufasha ako kanya ugahita ukira.